Precisa cozinhar. Uyu munsi dusa n'abafite inyigisho ikomeye, ariko iradufasha cyane kuzirikana ibibera kuri iyi si yacu. Ngiye kubasangiza inyigisho igira iti umubare w'ibigirwamana biri muri iyi si. Ntekereza ko kubibara ubwabyo ntibyoroshye. Umubare w'ibigirwamana biri kuri iyi si wenda ntabwo navuga ahangaha ngo mparenge ntakomoje ku myemerere tubona muri iyi si muri iyi minsi. Abanyamadini, amadini atandukanye, amadini menshi, ariko hari intambara y'amadini itagombye kuduhagarika ngo idutinze, ariko ugasanga abantu niyo bashinze hagati cyane. Ngize kubona amasekurume y'ihene ari kurwana muri icyo gihe yari kurwana, ubwo inguyu yari hafi aho ngaho ngo ifate ku gakanu. Abakristo basa n'abarangaye bari kuryana ubwabo, nyamara sekibi we ararekereje kugira ngo abo bari kurwana bose bafatire hamwe. Turarangaye muri izo ntambara. Ibi mbivuze kubera ko nigeze kumva abanyamadini, sinzi niba muzi icyo bita amavuna, abantu bashyize hariya mikoro ugahita abagatolika ati bayobeje Bibiliya, bahinduye amategeko y'Imana, ubwo bagakomoza uriya amategeko y'Imana. Nshaka kuvuga tujuru kuri ibi bintu byita ibigirwamana. Amategeko y'Imana, murabizi itegeko rya mbere, urajya usenga Imana imwe gusa, aba ariyo ukunda gusa. Iyo urebye nko mu gitabo cy'Abakimukamisiri umutwe wa 20, kubera ko buriya amategeko y'Imana tuyasanga mu ivuguramategeko, tuyasanga mu Ibukamisiri, ndetse no mu Bareviti tuyasangamo. Ku buryo kuko abanditsi ba Bibiliya ni nk'uko uriya yakwandika n'uriya akandika n'uriya akandika. Niba inkuru yabereye hano ntabwo twese tuyandika kimwe. Niba wabashije gufashwa na Roho Mutagatifu agufasha ku bwawe, igitekerezo kirimo ni amategeko 10, ariko hari ubwo dusanga atanditse kimwe. Ndetse uretse nyine sekibi buri gihe wiyeranja kugira ngo ateranye abantu, ariko mu itegeko rya 4 muri Bibiliya Ntagatifu harimo ngo urajye wubaha ababyeyi bawe, no muri Bibiliya Yera urajye wubaha so na nyoko. D'après tout byose biri kuvuga kimwe, ariko kubera ko hamwe ari ababyeyi ahandi hakaba so na nyoko, iyo ikaba intambara ikomeye cyane. Kristo Yesu aguzwe. Kuri ryo narivuze urajye usenga Imana imwe gusa. Iyo urebye muri Bibiliya Yera harimo ntukagire izindi mana mu maso yanjye, ugakomeza ni rya kabiri bisa n'ibimeze kimwe, ntukiremere igishushanyo. Aho rero bakavuga ngo ngabagatulika bahinduye biriya ngo iryo tegeko ngo ntukiremere igishushanyo ngo nta birimo, ariko ubisanga ahangaho ngo urajya usenga Imana imwe gusa, bazaba ariyo ukunda gusa. Ariko ugasanga intambara yabaye nini cyane ngo abagatulika bahinduye Bibiliya n'ibiki byose, ugasanga abantu biri muri izo ntambara batazi ikigirwamana ahubwo kihari icyaricyo. Reka dufashwe wenda n'aya masomo turebe ahubwo nk'abakristo cyangwa se abakristo. Ibi ndabivuga kubera ko ejo bundi murahura nabo, ejo bundi mu kazi muri kumwe nabo, mufite byinshi mwasangira nabo mu mutuzo, mwituze mu mwuka wera wa mugani wawo. Hari icyo mugomba kujya mumenya namwe mugomba kubigisha. Dore ibigirwamana tugomba guhangana nabyo. Ntabwo ari ukuvuga ngo ibyo bigirwamana navuze ngo umubare wabyo ntabwo byoroshye kubibarura. Ba Daniyeli, ubwo hano turi mu gitabo cya Daniyeli umutwe wa 3 uhereye ku murongo wa 14 kugera ku wa 20, ndetse ugafata ukajya no ku murongo wa 28. Mwumvise uburyo uriya Shadraki, Abedinego na Meshake bahuye n'akaga
kuko umwami yashyizeho igishushanyo cya zahabu akakita imana ye, ndetse akavuga ati n'umuryango wose abantu bose nyobora bagomba kucyunamira kubera itegeko ryanjye. Iyo urebye muri kiriya gihe umwami yashaka kwerekana ubwe nk'imana, niyo mpamvu atashoboraga gutorera umuntu uwo ari we wese warenga ku itegeko yashyizeho. Noneho ni ko kubahamagaza, ariko abagabo basore bari bubashywe, urebye bari bubashywe, ariko baza kubagambanira ku mwami kuko kugira ngo babagambanire bari bazi ingusho, bari bazi ikintu bashobora guheraho, bakavuga ati noneho ba bantu wemera, ba basore wemeraga, ba bandi wemeraga mu kazi, wa wundi wemeraga, wa mukobwa wemeraga, wa musore wemeraga, bafite ahantu bagutegera, kandi bose wawe cyangwa se umukoresha wawe cyangwa se akabona ko kuri ikibazo. Aba nabo rero naho bagira baravuga ati barabaga n'Abayahudi n'Abaheburayi birata ko bafite imana. Nimuramuka mushyizeho igishushanyo, nimuramuka mushyizeho igikorano cya zahabu, byanze bikunze nimukita imana ntabwo bazacyunamira na gato. Ariko muhumve neza, ni ukuvuga guhera mu butayu uko bakoze ikimasa bakakiginira bakita imana, bakita imana yabo. Bitandukanye nuko twe abakristo iyo tuvuga ngo uyu ni umusaraba, iyo tuvuga ngo iyi ni ishusho ya Yezu nyirimpuhwe, biratandukanye. Twe ibi abize za psychology tubyita resajeva psychologique, icyo bita imfashanyigisho. Gitandukanye no kubona umuntu wakoze igikorana akacyita imana, imana ye. Burya niyo ugeze mu nsengero zacu ubona kugeza ahantu hatagatifu, kuko dufite izo resajeva psychologique, dufite itwibutsa aho tugeze. Utangazwa no nk'iyo ubona abo rimwe na rimwe bavuga ngo abagatolika ngo amashusho niba ari abantu bazanyereye amafilimi ba mbere, nabo barokore ni bazanye amafilimi bwa mbere. Iyo twajyaga muri ayo mavuna twabaga tugiye kureba filimi, ariko filimi ni iki? Ni amashusho. Filimi ni amashusho, ni uruhererekane rw'amashusho. Ariko rimwe kubera ko bahakana ibintu cyangwa bakarwanya ibintu kubera kubirwanya, atari uko harimo ukuraho ko kubera ko wumva ugomba kukurwanya byanze bikunze, biratandukanye. Rero ubwo aba ba Shadrach nibwo babanagaga mu itanura ryaka ku bw'itegeko ry'umwami Nebukadinetsari, kubera ko banze kumusenga no kubaha icyo kigirwamana cya zahabu yari yarakoresheje. Ariko muri uko kubanaga mu itanura yarabaje ati muremeye mugiye gupfa, bo baramusubiza bati twemeye gupfa kubera izina ry'Imana. Ahantu muri iyi minsi harakomeye, kugera aho ngaho birakomeye muri iyi minsi. Wenda reka mbabwire, muri iyi minsi hari ikigirwamana, kuko ubu mbere nyine ibintu byariho, mbere ibintu byariho, icyo umwami yarwanaga nacyo cyangwa sumvaga ashaka kwibona icyo yarwanaga nacyo ni icyubahiro. Murabizi muri ya ntambara Yesu mu butayu biriya bintu bitatu hari yari inda, yari ibyubahiro, yari ubutegetsi, nicyo mu butayu Yesu yahanganye nacyo. Icyo akaba tujura ari ntambara ya muntu ya buri gihe, ubutegetsi, ibyubahiro, ninda. Kuko buryo umuntu agiye kuburara wamutegera ku cyo wabona icyo ari cyo cyose. Ariko Yesu uratubwe ntabwo umuntu atungwa n'icyo kurya gusa, n'ijambo ry'Imana ryagutunga. Yeremiya mu butayu yamaze iminsi irindwi atarya kandi yabayeho. N'ubu hari benshi baguha ubuhamya, muri cya gihe cya Covid hari abantu bagiye bamara iminsi itatu ingahe kubera ko yatungwaga no kuba yagiye gukorera udufaranga guca inshuro. Noneho rero amaze icyumweru ari mu rugo, muribuka iminsi twamaze. Ariko hari ababayeho baguha ubuhamya, sinari nzi ko bishoboka, ariko namaze icyumweru ntarya.
kubera imana abaho kuko biologikoma ubundi ntabwo bibaho aha rero reka mbabwire ibigirwamana biriho muri iyi minsi cyane cyane kimwe gikomeye ibindi bikakigaragira burya ni ifaranga kimwe gikomeye ibindi bikakigaragira kubera ko hari abantu benshi bemeye kukigira imana yabo ubundi amafaranga abereho kuba igikoresho murabizi ko na abize za accounting za commerce murabizi icyo bitaga troke ubundi ryari exchange kugurana kubera ko afite ibi akaguha ibi mukagurana n'amafaranga yaje muri iyo muntu ufite amafaranga nkaguha ibyo mfite nawe ukampa amafaranga kugira byoroshye ubucuruzi nyamara hari abataki bifata nk'igikoresho ahubwo barangije kurifata nk'imana yabo muri iyi si barimo kandi birakomeye birakomeye ni ukuri iki kigirwamana bameshake bahuye nacyo kirahari none ntabwo kigira igishushanyo ahubwo ni icyo gikoresho cyafashe indi ntera kijya hejuru kibimana ntabwo imuso wakora ngo ufata zahabu cyangwa ibyo abo banyamadini avuga ngo dore muri bira ngo mwahinduye itegeko no rwana ntambara rwo yo kurwana n'icyo kigirwamana gihari barahubwira dore kigirwamana kiraha wowe ugashaka urundi rugamba wamanza warwana nacyo ukareka kwitwaza ibindi kuko uruzu bimbwiye we waragitsinze basi wimbwiye tudore muri biriya handitse ngo igishushanyo wemu yawe ntabirimo cyangwa se mwitiye ko ntabirimo harimo gusa kubaha imana harimo kubaha imana nyine ariko gushaka urwitwazo uriya hari abantu ifaranga ritakiri igikoresho ahubwo bahigize imana ku buryo n'iryo faranga bataribonye ntibyavamo umucuranzi umwe muri abandi bagezweho abatwita abasitari aba urubyiruko rwacu rwigwa rushaka kumva cyangwa se kureba yaracuranze ngo njye nzemera ngurishe roho yanjye ariko mbona ifaranga nzemera ngurishe roho yanjye ariko mbona ifaranga buriya nubwo twigwa tureba iriya miziki y'abasitari ariko teori ziba zirimo mujye muzitondera noneho rero muri iyi minsi yose kibi icyo kigirwamana cyakajije umurego tegeko ryo kugisenga rirahari tegeko ryo kugisenga hari abenshi mu bakristo ngo bategereje ngo umunsi ngo hazaza itegeko ribatoteza ubu bakaba bagitegereje no ryaraje itegeko ribatoteza ryaraje itegeko ryo gusenga ikigirwamana cyitwa ifaranga ryaraje ubu reka mbabwire kugira ngo uhabwe icyubahiro n'umubare w'amafaranga utunze ndabeshya kugira ngo uhabwe icyubahiro muri iyi minsi n'umubare w'amafaranga utunze kugira ngo uhabwe ijambo n'umubare w'amafaranga utunze ariko n'abanyarwanda bari baravuze kera nta mutware ubyina nabi mu yandi magambo nta muntu ufite ifaranga ubyina nabi nuko bimeze agaciro k'ubuzima bwawe cyangwa agaciro wowe uri ko ugahabwa n'ifaranga ufite muri iyi minsi ndetse buriya no kuvuga ngo uriya muntu ni mwiza somehow ni ukubera ifaranga ufite ndetse akenshi ni ukubera ifaranga ufite aho unyuze ukavuga ngo uriya muntu ni mwiza ni ukubera ifaranga ufite iryo faranga rero kugenda rifata indi ntera ntabwo umuntu akiri umuntu kubera agaciro k'umuntu ubwe kuba mbere bavuga ngo uriya muntu aritonda uriya muntu agira gute no ubu ntabwo ugiye kureba abarambagiza cyangwa abarambagizwa murabizi namwe ko ikigeragezo gihari ubu ngubu kuvuga ngo uriya muntu aritonda abasore bacu ndi kubeshya hari kuvuga ngo uriya musore aritonda bisa n'ibisigaye biciriritse ugereranyije navuga ati uriya musore afite ifaranga ni ikigeragezo nyine ndetse bigeze naho kubona akazi ubwabyo kandi buriya kari akazi nako tugashaka kugira ngo tubone ifaranga kubona akazi kubona umusore ukwiziye cyangwa se inkumi kurambagiza ndetse no kuba padiri mwiza bizaterwa n'ifaranga ufite
numve intera intera kigirwa mana kitwa ifaranga kiri kugenda kitugezaho kugira ngo ntatinda cyane kugeza naho mu rubyiruko rwacu cyane cyane kuko buriya ni ubuzima bukomeye ubuzima babutoroshye buriya ubuzima bw'urubyiruko umuntu abona havuye ariko abona n'imbere ye hari urugamba rukomeye cyane muri imibereho kugira ngo abone imibereho akenshi hari abari kumanza basenga ikigirwamana gusenga ikigirwamana kugeza naho kubona utuvuta two kwisiga agomba kuba yamanje yabona uwadusaba kandi uwadusaba yewe nyakugira imana katumuha ariko agomba kuzamwishyuza ikiro burya nicyo bita gusenga nyine ikigirwamana kugira ngo ubone n'utuvuta ubwo nanze kuvuga ibijyanye no kwiyitaho n'ibijyanye n'imisatsi n'ibiki byose n'ibiki byose ukamanza wadusabiriza kwa runaka kuko we afite ifaranga mu yandi magambo ukamanza wasenga wagera ute se kugira ngo ubone telefone nziza yewe ukanazibona kuko izo za iPhone ubona uzasanga abatagira akazi bakagira ntazo bafite usanga ari ikibazo kugira ngo ubone umugore mwiza entre guillemets ugomba kumanza wasenga ifaranga kuko urajya kwa ko twakwita ngo ni nyoko bukwe cyangwa se azakubera so bukwe nugerayo batangire kubaza ngo harya uriya musore wawe akora iki mu yandi magambo atunze amafaranga abona amafaranga ngahe ku kwezi sicyo bashatse kuvuga abasore rero bakaze bamaze kubona isi icyari cyo agahita ajya gusenga ikigirwamana bita ifaranga kandi koko ubwo icyo nshatse kuvuga ni iki aho azabona akazi aho ariho hose kubera ko yabonye ko kugira ngo bamwemere kwa sebukwe cyangwa se kwa nyirabukwe yabonye kugira ngo bamwemere ari uko bafite ifaranga akemera aho abonye akazi akaba yajya no kwiba niyo mpamvu uzabona muri iyi minsi uri guha abantu akazi aho kugira ngo akore akazi neza ahubwo ashaka gutekinika ni gute ndabona amafaranga muri ako kazi bamuhaye agahita ashaka uburyo arabonamo amafaranga urabona runaka amaze imyaka 5-10 akora amaze kugera ku nzu y'umutamenwa nawe ugitangira umaze umwaka umwe ugahita ubona ugiye kubaka iriya nzu nkayo kugira ngo bigereho nuko uzamanza wiba mu yandi magambo nuko uzamanza wasenga ikigirwamana bita ifaranga numara kuribona kwa sobukwe bazakwemera umuhanzi wa kera waravuga ati none se disi ubwo rwose vurema donko mwangaya naho bigeze ikigirwamana bita ifaranga kuko hari ikintu gisigaye cyarateye ukora ikofi tugomba kumanza wakora ikofi iyo kofi iraduhitana ese muri iminsi dufite abakristu bangahe bagiye kwemera kubaho mu buzima bubi bazirikana ko iyi si turimo ari icumbi akawa muhanzi bazirikana ko iyi si nta myaka 100 bazirikana ko iyi si nta myaka 100 kuko ibyo byose turagisenga icyo kigirwamana ariko amaherezo tukabisiga kuko baturugamba turiho ikigirwamana kirakomeye urabona akazi muri hoteli cyane abashiki bacu umuhanzi umwe yaravuze ngo baragowe cyakora njye nongeraho ko ataribo gusa bagowe kugira ngo ubone akazi muri hoteli umukiriya agatinyuka akaza kukurega kwa bosi ngo ariko ngo uriya mukozi wangu watwakiye nabi kandi ubwo ntako utagize kwa kundi batanga ibintu bapfukamye ntako utagize wagiye upfukamye n'iki uramuhereza n'iki byose ariko wuze icyo akuregera nuko yashatse kugukoraho ukamwiyaka oya kwa kundi bavuga ngo nongo sinigurisha uzabijyana muri hoteli bazahita bakwirukana yes uzahita bakwirukana
none biragenda bite reko ubwo hari umuntu akaza ngo rwose ngo muri ya hotel yawe ngo sinza subira mu hari umukobwa hari umukobwa mwagira ngo ntaze kwakira neza abakiriya nyamara subwo nizihe mbaraga utakoresheje yahunda harukuna abaserivanti bagira gutyo ubona rwose yageze gutya yajya kuguha nk'abaganda abaganda bafite umuco mwiza kugira kamanzi yaca bugufaga kwakira ariko ibyo se bivuze iki ngo ntabwo wanze ngo wanze ko agukoraho akajya kukurega ukabona shobuja gutumyeho ngariko ngo usige gutanga usige gutanga service nabi usige gutanga service nabi databuje se nakoze iki ubwo si ubona abakiriya banjye wanga kugira ngo bagusuhuze ubona bizagenda gute nakuzani hano kugira ngo ugize abakiriya hehehe ubwo se kaba katakunaniye kandi Kristo Yesu akuzwe ntuzatangazwe rero ni ikigirwa mana ahubwo utangire twibaze isi yacu ariko narimbuze ku bakobwa gusa ariko abahungu hari amahoteli cyangwa se ubucuruzi buhari utamenya ni se kibi uri kugenda yimonogoza uzasanga abahungu bamwe na bamwe ko n'umuhungu we wigishirije ubwawe akaguhagarara imbere nujya ko ubone afite imodoka y'umutamenwa utarabona utarabona nakamodoka gashaje nakavatiri gashaje utarakagera ariko nujya ko rusange ntiwamenye kura amafaranga hari ibintu bihari by'ubutinganyi utamenye bivana amafaranga hari abasore babiyobotse ariko biriya tubwira ngo amaherezo yabo ni ukurimbuka Kristo Yesu akuzwe ko nararyoshye ari mu modoka utamenya akora iki zirikada aha hari abagabo badafite ifaranga muri iminsi babayeho nabi akaba dafite ifaranga babayeho na uziko umugore atagitinya kuguca inyuma ubireba kubera ko nta faranga ufite wanavuga kugira ati wese nawe si umugabo mugabo nyabakize kubera ko nta faranga kandi koko wabireba kera wakubwira gutyo bamunyabyagurushida yaragukubitaga rwose nta ariko ubu ngubu uramukoraho libira aba yateyemo so wahagira utese nukwemera ugasuzugurwa no unanze kuvuga byinshi kubera ko umugore w'umukene we basaba bamwita nyakatsi uraye banyakatsi kubera ko iwabo ntacyo bafite kubera ko nawe nta kazi afite ntacyo byo kuvuga ngo yabaye umukozi mu rugo byaragarutse ni nyakatsi ugomba kureka babandi basenze ifaranga bagakora umubiri wabo bakaba barisinze barisize y'amavuta atandukanye ubwoko butandukanye abo bose jya kubona ukabona bakurenzeho kubera ko bafite ifaranga kubera ko basenga cya kigirwamana wowe utagisenga rero uzajya kubona ubone ko uri hasi yawe ahubwo wenda mu gusoza twibaze ngo bakristu ubukristu bugiye kugaragara ubu ngubu kuko ikigirwamana cyitwa ifaranga cyakajije umurego kirategeka ubu nicyo Nebukadinetsari kirategeka ngo nudapfuka mukandamye nta buzima uzabona muri isi ese tugezeho kwemera gufungwa nkaba abyinigo bameshaje tugezeho kwemera gufungwa nkabo buriya Imana iracyakora ibitangaza imbere y'umuryango wayo ngo bagiye kunabona ni bane kandi bafunze ari batatu ni igitangaza cy'Imana nubu Imana ihagaze umwanya we ngo idukoreshe ibitangaza ariko ntabwo duhagaze mu kwemera kwacu ngo duhagarare duhamye Imana yacu akantu gato karakoma uvuga none se nagira ntida reka nemere none nabona ubuzima gute reka nemere ubu nahise igeze nyine reka nemere ubu Kristo twahita tubwihakana tugahita dusenga kiriya kigirwamana tugahita dusenga Nebukadinetsari w'iki gihe tukamusenga pe n'ibigirwamana bye byose bya zahabu tukabisenga Imana sizadukoresha ibitangaza iheriye hehe inyigisho ikomeye hari umusore umwe w'umurundi tugeze kujya mu bumwe muri 2012 tubwira uburyo yamaze umwaka nta kazi afite kubera ko bamwirukanye yanze bagomba gusinyira amafaranga ko hafashijwe abantu abana 500 yakoraga muri World Vision yo mu Burundi
bafashwe abana 500 hafashijwe abana batarenze 5 ayo mafaranga yagomba kujya mu mifuka y'abandi yanga kubisinyira bahita bamwirukana musoro kirangiza kokanye bahita bamwirukana kokanye eh abaho naba arateseka cyakora ngiye kugira imana umwaka warangiye aza kuyobora ya company bamwirukanye kuko bose wa World Vision yaraperereje sanga yararenganye kuko yaje kuvumbura yasinyatiri abantu 500 kandi ari abantu 5 kandi niki yari yarazize kazi karapfuye kubera uriya gapfa bwahe no aza kuyobora iyo company nyagasana aracyakora ibitangaza ahubwo yabuze abo abikoresha abuza abantu duhagaze mu kwemera ngo duhamye ko Imana iriho ikije cyose turagisenga nibyo Kristo yeza kuzwe mihanganisa nuwatinze gato ariko hari igihe uhura n'ijambo ry'Imana rikomeye wareba ikubera kuri isi ro mutagatifu yagufashije ukabona ko ugomba kuva muzingo reka rero bavandimwe duhagarare mu mwanya wacu dusenge cyane kuko ntabwo kiteguye guhagarara ahubwo kiteguye gukaza umurego gutotezwa abantu baracyashaka gutotezwa ngo bizaza byari byaraje ahubwo dusenge cyane nyagasana dufashe kandi dukomeze